Myaka natangiye guteretwaho. Okay. Ntabwo ari kera. Njye natangiye niga senior 6 n'ejo bundi. Nibwo batangiye kugutereta bambi ku myaka ingahe 20. ufite ingahe? Ni nayo mfite nibwo baguterese. Wenda reka kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete tuze gusozana kare mbanze nk'ibarize n'akandi kantu. Hari ukuntu bajya bavuga ngo abakameramani ngo hari ukuntu garaguhamagara ngo uzaze ngo dukore movie bikarangira ngo nyine ngo hari ukuntu mwebwe hari ibyo bintu bimwigeze mubisabwa? Kambivugeho nyine utitwaye neza kuri we nyine byanaba. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane, reka nizere ko abakurikirana Tats TV show mumeze neza cyane. Nizo open the creator rwano the creator w'Imana nk'ibisanzwe. Abenshi bajya bibaza ngo kuki ngushyiraho ngo the creator w'Imana. Burya rero abantu batari babizi amazina yanjye arimo Imana. Numva kubw'Imana nyine tubyumva. So nk'ibisanzwe rero bakita ikiganiro ni the creator show time. Nkuko mubona ntago nicengeye nyine ahubwo ndi kumwe n'abari cyangwa se abakobwa bameze neza cyane bariho uzuza nawe kweri. So reka wenda batangire bibwira abakurikiye Tats TV official, ariko ngira ngo mbere ko banivuga ntago ari ubwa mbere mushobora kuba mubabonyeho kuko hari ibikorwa byinshi bagiye bafiteho. Hari ukuntu njya mbabona. So reka wenda nk'umuntu urebye ikiganiro bwa mbere abanza amenye ngo se umuntu bari kumwe n'inde. Karibu duhereye ku ruhande sister wacu. Murakoze. Amazina bisanzwe ni Lydia. Nanjye ni Sandra, abandi banzi nka Jovia mu mafilime atandukanye tu. Bamwita Jovia ndetse no bita Lydia. So ngira ngo murabona ko ari abakobwa bameze neza. Ngira ngo nawe uri kure iki kiganiro ubanze urese utubwire muri comment ubundi bimeze bite, uri kubabona gute? Today rero kuri the creator show time cyase mu kiganiro the creator show time ubwo nabazaniye inkumi ebyiri mushobora kwibaza ngo bimeze bite. Nta kindi kiganiro tugiye kuganira ahubwo reka wenda tubanze tumenye ubuzima bwabo bwite and then ibindi bigende biza gake gake. Ni Lydia ni muntu ki mu busanzwe? Lydia musanzwe nyine soje kwiga vuba. Wasoje kwiga vuba. Sando y'u Rwanda nako ngo ni Jovia nabyumvishe. We ni muntu ki? Ko gusanzwe to maze nk'imyaka 2 nsoje ubu ndikorera. Bamwita self employer cyase uwikorera ku giti cyiwe. So umunyeshuri n'umuntu ukora ku mafaranga bari so different gusa nabyo nawe bizaza. So ni Lydia ufite umukunzi? Tell me ko mbona bigutungaye cyane ugaseka urumva ari ibintu bisekeje. Yego ndamufite. Sando cya Jovia ufite umukunzi? Ndamufite, ashobora kuba ari kundeba ndanamusuhuje. Okay, so rero abakurikiranye Tats TV official ntibibaze ngo kukimbajije icyo kibazo for the first time. Ahubwo ibyacu n'ibyabo ni entertainment. Ntago ngiye mu mpano ariko uranazo baraza kuza kutuzutubwiraho. So wenda kuva wabaho mu buzima bwawe ikiciro cyawe ku myaka watangiye guteretwaho ningahe? Duhere kuri Lydia. Myaka natangiye guteretwaho. Okay. Ntabwo ari kera. Njye natangiye niga senior 6 n'ejo bundi.
nibwo batangiye kugutereta bambi ku myaka ingahe 20. ubu ufite ingahe? Ni nayo mfite nibwo baguterese. Umusore uguterese yahise agwamo cyangwa hari ukundi kuntu byagenze? Yaguyemo cyane arimo aranandeba. nawe yitugwamo. Yego. So ngira ngo rero abakurikiranye Taz TV show nimwibaze byinshi uyu munsi haraka hagiye gushya nabazaniye inkumi ebyiri ziriho uzuza Sando ziriho biki. Okay. Ubwimirenge babaye mike. So reka twikomereze. Sando wowe se ku ruhare rwawe wowe bambe batangiye kugutereta ryari? Batangiye kunereta ryari? Batangiye ko ari kera. Kera. Basho ya nago ari vuba banterese gusa icyo gihe nago nari nakabyinjiramo kuko ntabyo narinze. Gusa njye nago ari vuba. Ntabwo ari vuba. Ubu ufite imyaka ingahe tutagiye kure? Mfite 23. Ugereranyije nk'umubare w'abasore baguterese barangana gute? Kizukuri ni benshi ariko bose nyine twagiye dukundana. Ababimbwiye ni benshi ariko ntago bose ariko twakundanye. Ntago ariko bose mwakundanye. None se bose bagenaga baza bakubwira urabona Sando naragukunze like that, wabyakiraga gute muri make? Nyine nabyakiraga neza, burya gukundwa ni byiza. Nanone udakundwa waba ufite ikibazo. Nese utambeshye mu by'ukuri wenda ntabwo nzi abaguterese ngo barangana gute pe, niyo mpamvu nabikubajije. Byibuze ubu tuvugana muri abo bantu baguterese sibyo? Warabahakaniraga cyangwa se bose waremeraga tu? Harabona hakaniraga, hari nabo nemeraga. Ako abo nemereye nibo bakeye. Tu ukaba wanabafata ari na babiri nta bikaze. Ese urumva niba baraje ari benshi? Umwe yazaga mu mwaka umwe. Undi akaza mu wundi. Ariko ubu wo nkunda n'umwe. None se okay ntacyo ubu ukunda n'umwe. Reka twikomereze cyane rero ngira ngo abakurikiranye Taz TV show namwe mutubwire muri comment, ese waba warigeze gukundwaho? Ese waba hari ukuntu umuntu arimo aragutereta, ese umubwira iki? Ese ubundi bigenda bite? Sorry ngira ngo rero wenda muratubwira namwe mutubwire ukuntu byifashe, ariko reka tunasangizwe n'ibyizi nkumi cyangwa se ino generation turi kumwe hano y'abakobwa bameze neza cyane, the life bagiye bacamo yo gukundwa no guteretwa buri kimwe cyose. Batubwire ngo ese ubundi bimeze bite? Sando reka mbanze ngere kuri uyu nguyu yagufashije mikrofone. Wenda nigarukira gatoya, wowe harya wakunzwe n'umuntu umwe gusa? Yego. Riri sugo ibintu nibyora umuntu umwe ne wagukunze arakubwira ngo so wenda reka twikomereze kuri Lydia ni rele. So twari tukomeje rero kubigendanye no kubigendanye nyine n'abakunzi n'iki hari ukuntu umutima aza sibyo aje kugutereta. Ese wowe ubyumva gute iyo umuntu kugenga aragukunda ubundi ubyakira? Umuntu ambwiye ngo arankunda ntabwo ari ibintu bitanakira vuba. Ni ibintu nyine umuntu abanza agatekerezaho mbere yo kugira ngo nyine byakire, cyangwa se uvuge ngo ndakwemereye ngo ndagukunze reka. Ni ibintu umuntu abanza agatekerezaho. Buriya we tuvuge njyewe sibyo? Look at me like the creator sibyo? Aje mporitsinda agakakari kanjye urumva mvuyemo as director kubwira nakubeshye n'ukuri kw'Imana ndagukunda. And then another guy ku ruhande sibyo araje nyine tarabengura no ndagukunda amwe basi wankiro n'akamiti ukije na sheri wankiro n'akamiti ukasengsa
akabura cyangwa akakubwira ati kabisoro n'itanje. Ese mu by'ukuri ibyo bintu biri byakubaho cyane kabura amayinite neza akabura yego turetse ibintu byo kubeshya ntibipapire ngo ujye ku ruhande muri abo bantu babiri muhayemo urugero ari nk'ibintu bikubayeho byagenda bitoba byakira gute? Ese wakakira umuntu ukumeza neza? So icyo nshatse kuvuga umuntu ushobora kuba yakumenyera enjoy runaka, ndagukatanye nkujyana ahantu runaka, ndimo nakubisha feeling for my money, I have the car, meze neza. Mu by'ukuri ese wenda tuvuge ndamutse nje gutyo hakaza n'umutipe gutyo ku ruhande, wadufata kimwe? Byaterwa n'umutima wazanye. N'umutima byaterwa n'umutima wazanye n'uburyo wajemo nyine n'uburyo nyine nawe nabonyemo wajemo hari ukuza bitandukanye. So umutima ubushatse kuvuga urukundo iki? Njyagerega ziba ziriho akuzanye n'uri muraryarya umuntu uravuga biraho nyine bikumva nyine hako hari ubundi uje nyine uramutse uje uri kunyereka ngo ufite imodoka ngo amafaranga ngo ibiki umutima ntawe ibyo ntago bishoboka. Hari umutipe bitari Kirosi ni icyamamare ku isi yose yaravuze ngo we talk man but you talk nothing. How can you tell me? Ni ukuvuga ngo twe turavuga amafaranga wowe uravuga ubusa. Ese nta bantu babagereranya kwera turetse ibintu byo kubika nje nakubwiye ngo ngiye ndashaka ngo ngenzanye kankari yanjye ndakubwiye bebe ngiye naguyemo na ewan byataye akunda by'ukuri seriously nambaye cyangwa cyanjye urambona urumva ndifunze bukwasa ahantu hose nakoze iboko meze neza cyase njya neza nawe urayibona turayigenze neza sibyo mu by'ukuri man icyo ndi kuvuga sinzi ni mutari kucyumva ndimo ndacyumva ariko nyine hari igihe ushobora kuzana yenda izo modoka wifunze nk'uko uri murabimbwira ariko ushobora kuba wanabikodesheje uje kunyemeza ni modoka wayikodesheje umunsi umwe gusa uje kunyemeza ejo tugahura urimo twahura nkagira ngo ni impanga yawe cyangwa se ni inuze yawe agasi bwawe ushobora kuba wakunda wamurara ku ruhande uza akakubwira ko agukunda by'ukuri waguyemo watakayemo byatarukare ku muntu w'imodoka. Byaterwa n'ukuntu nkuzi erega buriya ntabwo uhita wemerera umuntu kumukunda urabanza ukanamwigaho. Okay, so bahita The Creator Showtime nk'ibisanzwe ikiganiro bakita The Creator Showtime. So reka twikomereze ngira ngo abari kudukurikirana cyangwa abari gukurikirana iki kiganiro batubwira ukuntu bihagaze. Ese ari wowe umuntu akaza ameze neza ku kankariye uri umukobwa akakubwira akakwemera by'ukuri, hakaba ari n'undi mwana w'umurara ku ruhande ufite urukundo rwa nyarwo anabikwereka by'ukuri even if niyo yaba nta kintu yaba afite sibyo. Ese we wamugenza gute? Ese wamwemera? Byagenda bite? Bimeze bite? Reka twigarukire kuri Sando nawe ngira ngo yakomeje kumva uko twabivuzeho atubwire ese we bundi ku giti cye bimeze bite. Sando twibwirire mama shenge umukobwa mwiza ikibazo ngira ngo sinzi niba nanakomeza kubivuga kiraje kirimo neza ku kankari urabara kubwira ngo aho mufunguriye nta kibi kibayo byose biba ari wanene uko umuntu yaba ameze ko stitaye ku bindi byose sibyo. Ese wowe utambeshye bakunda umwana w'umuraro udafite ikintu ariho ukareka ikibazo ko gikomeye nta kintu turebeyeho byose birashoboka. Birashoboka ako ushobora kuza ntagiye kureba mugenzi wanjye ibyo byose ari ukugira ngo nyine unyemeze ko bazi ko abakobwa kenshi bakunda ibintu mbere yo kukwemerera. Ese ndavuga ati uwo turi kumwe tumeranye gute? Ntabwo nahita ndekuwo nkunda ngo kubera ko mbonye ibyo ngibyo kuri njyewe rwose ntabwo nabikora, ntabwo nahita nkushidukira ntazi ngo bimeze gute. Cyokoze uramutse unsanze ndi njyenyine urumva navuga ati Imana niyo imwohereje uri single
ariko mu gihe usanze mufite ntabwo ibyo bishobora kumpindura. ese nubwo byaba by'umunsi umwe ngiye turakuza nafite gahunda ya wowe uri ntabwo uri kutubaza ko ari enjoy, uri kutubwira urukundo. Nshobora kubanza gutyo ngiye mbibara mbifata kimwe kubera ko ashobora kuza kubwira ko yagukunda kugukunda uwo munsi nanjye nahuza nyine ntibinabe ngo bibe byabaye official. Nanjye nabanza nkamenya ikikuzanye nkakubaza nti se ni urukundo ni ibyako kanya ni iki, nkabona kugusubiza. Ubwo umuntu abashije kuba yarakwizeho byanyabyo mbere yuko kugeraho akamenya wowe icyo wemera tu. Oya, nta muntu ushobora kumenya ikintu ukunda utakimubwiye. So namwe mutubwire muri comment ese byifashe bite, ese inigira mutsije kakubwira ko kwemera nta n'ikintu cyangwa se nta n'ikintu ifite, hakaba hari umuntu umeze neza cyangwa se n'ingagari cyane ko muri iyi minsi rega abantu bafite amafaranga bari meza. Ikiganiro cyitwa The Creator Showtime, nkuko nakomeje mbibabwira ndi kumwe n'abakobwa babiri cyangwa se abari bameze neza, bababwiye buri kimwe cyose, ariko twari tugeze kuri iyo mpamvu. Ese nkawe uramutse uri wabyakira gute uramutse uri nk'umukobwa nk'indigikaza cyangwa se umusore udafite akantu akagusaba urukundo, hakaza umujamo urimo neza ufite ku mafaranga cyangwa se ufite icyo bitamura, wubatse ikofi wakisebutinga nde wareka nde? So ngira ngo rero aba bakobwa bacu nkuko babivuze bavuze byinshi bitandukanye, ariko nawe batubwira muri comment ko bimeze. Reka twigarukire, ariko ngo muri niba ntagiye kure ngo hari impano mwifite mu bwanyu tu yede karama. Ni impano wifitemo de? Impano yo gukina filime nyarwanda. Impano yo gukina filime nyarwanda. Sando Sedi, wowe? Nanjye ni nk'ibyo tu. Nawe ni filime nyarwanda. Siko ahantu hagiye gushya aba actrice, ubu ngubu nicaranye n'aba actrice nubwo ntari nakabimenye. Niko none se yenda tuvuge nka filime wigeze gukinaho, banza wenda tubwire muri nkeya wibukamo, utubwire ni nka zingahe? Ni nk'eshatu. Byose ndabyibuka rwose. Urabyibuka? Yes. None se wenda muri izo movie eshatu wabashije gukinamo, ni nk'ikihe kintu byagusigiye cyangwa se niye experience wabigizemo? Uko ngenda nyina niko ngenda menya byinshi, kandi nanone niko ngenda nigisha na bagenzi banjye, so n'abandi cyangwa se no kuba nabana neza n'abandi muri society. Yego. Katwigarukire kuri Lydia, we muri movie wakinnye tubwire wakinnye movie zingaho ubundi mu busanzwe? Ni imwe amayobera. Amayobera. Ariko hari n'agakomedi tujya turenzaho ka Hene comedian. Yego. So none se wenda reka mpite nibariza ikibazo nshaka kubaza cyegewe cyangwa se nshaka kwibariza. Hari ukuntu iyo abantu bavuga ngo umuntu ngakina filime, hari ukuntu bajya bavuga ngo filime ngo zirararura, ugasanga nk'umuntu impano yiwe wenda iheze hasi kubera ibintu nk'ibyo, ugasanga ababyeyi imiryango barabanga abana bacu iki filime, ibyo bintu wenda nka experience. Reka mbanze mbaze Jovia ni Sando, nk'umuntu umaze gukina filime eshatu, ibyo bintu wasanze ariko kuri cyangwa? Oya, ntago ariko kuri, kuko nyine iyo ugitangira kujya gukina ababyeyi nyine ntago babibona neza, cyangwa se n'abandi babibona mwabanaga mu buzima busanzwe, kuko akenshi hari igihe baduha role zitandukanye. Njye nyine nk'urugero nigeze gukina filime ntwara umugabo,
ariko aho nacaga hose baravugaga ngo dore wa mukobwa utwara abagabo b'abandi. Gusa nyine nkababwira ati ntabwo ariko biri, nyine biza ni filime tuba turi kwigisha. Yego. Uko nyine nagendaga mbasobanurira niko bagendaga babyumva. Ubu kugeza ubu nta kibazo, no mu rugo barabyakiriye. Okay, wenda reka kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete tuze gusozana kare, mbanze mwibarize n'akandi kantu. Hari ukuntu bajya bavuga ngo abakameramani ngo hari ukuntu garaguhamagara ngo uzaze ngo dukore movie, bikarangira ngo nyine ngo hari ukuntu mwebwe hari ibyo bintu mwigeze mubisabwa? Kambivugeho nyine bititwaye neza kuri we nyine byanaba. Oh yes. Byaba tu ntabwo ari ibintu birenze. Uzi kugiye kumvira nk'umuntu ejo twaganira akambwira ati nyuma ya kamera ngo biraba. Byaba pe. Wowe ubwawe nyine utifashe bishobora kuba, kubera ko buriya iyo muri gukina muba muri gukina, ariko nyuma yo gukina muranaganira, cyangwa se kwakunda guhamagara ati ese waje muri shoot n'iki, bitewe n'amarangamutima yawe ushobora kuzinduka n'iki mukabonana. Ibyo ntabwo ari ibintu birenze tu, ushobora no kubikora rwose. Ariko hari n'ukuntu bajya bavuga ngo rero turetse ibintu byo kujya kure, ngo hari ukuntu abantu bajya babahuza nka mu marore, ugasanga birangiye nyine tuyaro niba bakinnye bakundana bikarangira bakundanye byanyabyo. Bivuze ko nanjye byatuma nzajya gukina sinema. Niko ibyo bintu bijya biba? Ukarinjye uri kubaza cyane, ariko bibaho. Okay, najye reka tugaruke no kuri mugenzi wawe. Niko wenda ntaciye kugira cyangwa njye gusubira mu kibazo wacyumvisha ukuntu kimeze. Ibyo bintu wowe ujye ubibona? Okay, ntabwo birambaho, kuko nyine mbyumva ntabwo bijya bibaho. Ubu munsi byakubayeho bizaba bimeze bite? Umunsi byambayeho narabyumvishe, naranamenye amayeri bakoresha, ariko ntabwo byambaho, ntabwo byakubaho. Okay, none se nka Lydia tuvuge, watubwiye ko nawe uri umukinnyi wa filime, watubwiye ko wakinnye imwe sibyo, ari nayo iri gukora nyine amayobera series. So umva ari nk'uruhe rwego wifuza kugeraho muri sinema nyarwanda? Okay, rwego numva nifuza kugeraho, nyine tuzabanza dukore cyane, tuzamure na filime yacu imenyekane cyane hose. Dukore cyane nyine nk'umuntu ahera amenyekana. Still interested, watubwiye ko hari film uri gukinamo ni iyihe? Amayobera series. Director karwaye muri iyi minsi, se hari gukorwa iki kugira ngo murebe ko hari ukuntu mwakomeza iyo filime we? Director so ne amakuru ntabwo nari nyafite neza. Ntabwo yari afite neza. Director arwaye, kandi bura director wa filime niwe nyiri byose, niwe ucekinga avuga ati projet igihe iratangira reshutinga gute, abanditse bimeze bite, nyine urumva bahagarariye buri kimwe. Tumyobwa nza kubwira n'abandi nyine bagenzi banjye tukazamusura. Ibiremewe ubwo amakazi azaba ari menshi cyane, muzantumire. So abakurikiranye rero TAS TV show, ngira ngo mwakomeje kubona ko ari abakobwa kabisa babiri bameze neza, n'abakinnyi ba filime, twaganiriye byinshi bigiye bitandukanye. Anyway, ariko mbere yuko nsoza, Sando, nta muntu wakwifuriza Noheli nziza? Ampucuruge tuvuga ati baby, cyane ko twanaganiriye kuri icyo kiganiro. Noheli nziza. N'umwaka mushya kwanza wamugana. Akoso byakunaniye. Ubuzu wasunyifuriza umwaka mushya ntibibaye koko? Ndabona ari kubitekerezaho kandi mbanze. Banza disi, banza wowe banza. Kanifurize Noheli nziza n'umwaka mushya
papa na mama n'abavandimwe banjye n'inshuti zanjye nawe nanjye ego urakoze cyane nawe Sando. Thank you. none se wenda before ko dusoza Sando niki wabwira ba bantu bagitekereza ko ngiye niba mfite umufungo ndi burya icyana cyangwa se ndi burya umwana ariko nkanjye nk'umwana w'umurara naze nje kugutereta ugahita umubuza kubera ko nta kintu mfite? Icyo nabwira ni icyo wabwira abantu batekereza ko umufungo ari wo mbere cyane, nubwo wenda mwambanya abanyarirenga reka mbivuge gutyo. Buriya birashoboka cyane ko wakunda umuntu nta n'ikintu afite. Niki wabwira umuntu noneho ushobora kuba we amarangamutima ye ari ibintu cyane kurusha uko yakunda n'umwana w'umurara uri ku ruhande nta n'ikintu afite? icyo namubwira ni uko ntago abakobwa twese ariko dutegereje amafaranga y'abahungu, so natwe turakora. Icya mbere ni urukundo, yego, naho ibindi byose biza nyuma. ntarakuvaho noneho nta kintu wabwira umuntu ugukurikiye ukurikiranye TAS TV show aka kanya? Ikintu namubwira nubwo amayobera series itari gukorwa muri iyi minsi, ariko hari n'ibindi biri gukorwa. Yego, icyo twabasaba ni ukudukurikira bakora subscribe, comment na like na share kugira ngo nyine kuryoherwa n'ibiganiro, bagumye badushyigikire. turagira ngo nyine bakomeze baryoherwe na gahunda za TAS TV, ikomeza kubagezaho bakora share, comment, subscribe na like. rwose ibyo bintu babikurikirana. So ikiganiro bakita The Creator Show Time, murabona ko ino mugoroba yari show ngira ngo wenda abantu bakurikiranye kino kiganiro namwe musigare mwibaza icyo kibazo munatubwira muri comment. Ese wowe wakunda umuntu kuko afite amafaranga, cyangwa se wenda ushobora no gukunda umwana w'umurara kuko nta kintu afite, bikazaza mugakora bikaza? So bara actress ba movie muri iminsi barimo barakora, hari n'izindi mwumvishe bagiye bakoramo. Tubifurije amahirwe maso yo kugira ngo muzagere kure, ndetse n'indosto zanyu zizagerweho neza. Murakoze.